Birashoboka yuko ushobora gutegura ubukwe ukabuhereza abantu ngo babugutegurire, ariko ntibabukore neza. Urugero, imodoka z'umwavuganye ntaba arizo bazana. Birashoboka yuko muvugana buffet, ibyo wateguye ukabona ntabwo ari byo bahagejeje, cyangwa se akanakerera, ubukwe bukarangira bitaranahagera. Ushobora kuvugana na cameraman, abacameraman bagakererwa, cyangwa se n'amafoto yakweretse kuri Instagram ntaba ariyo agufotora ngo aguhereze. Sinzi ngo decoration yatinze. Ngira ngo mwumvise ibyo bibazo byose abantu bajya bahura nabyo. Bageni beza, izo serivisi zose mwumvise, Mag Company izikora neza cyane. Abacameraman bacu bazira ku gihe, package twavuganye niyo tukuzanira, imodoka zacu ni imodoka nshyashya, ntabwo ari bya bindi baguhereza imodoka ku ifoto, finally bakazana imodoka itariyo. Ibyo bintu rwose twarabikemuye muri Mag Company. Cyangwa ugasanga umugeni aguhaye amafaranga mwavuganye, ariko nka buffet mwavuganye ugasanga ntabwo ariyo uzanye. Ibyo bibazo byose twarabikemuye. Muze tubahe serivisi. Murakoze cyane.